Nimiza, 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 Yesu.
rero karimo kwibwira warakoze Yesu uri mwiza uri mwiza ibihe byose haleluya nta yindi Imana ihwanye nayo usibye iyo yonyine haleluya reka rero duhimbaze tugeze mu kandi kanya keza ko guhimbaza dufashe dufatanye guhimbaza Imana haleluya nababwiye ko guhimbaza Imana ni ku giti cyawe ntabwo ari uko yaturi hano ahubwo nawe uri uruhare rw'Imana kuyihimbaza amen reka tuguhimbaze Imana uruhungiro reka Thank you.
This is a blessed Sunday indeed. Hallelujah. One of the two days, Hallelujah. Thank you.
If you fully obey the Lord, your God, and carefully follow all His commands I give you today, the Lord, your God, will set you high above all the nations on earth. Amen. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord, your God. Hallelujah. You will be blessed in the city and blessed in the country. Amen. The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the calves of your herd, and the lamb of your flocks. Your basket and your kneading trough will be blessed. Amen. You will be blessed when you come in, and blessed when you go out. Numero nichi chechi chirambi kuri 14. Ariko bose haravuga imigisha Imana iduha ngo igihe tuzumvira ijambo ry'Imana, igihe tuzubaha Uwiteka. Ni mu byo ni we murongo wa mbere. If you obey the
obey the Lord your God and carefully follow all His commands. I give you today. Ibyo byose bakwitirega dusobanurira ibyo Imana izaduha nitwumva ijambo ry'Imana nitukunda Imana haleluya ibyo rero waba mbona uyu munsi turi mu bihamya byacu turavuga ndashaka kuvuga gato kuri Imana itatu haleluya kumubona uyu munsi ni umugisha haleluya njyewe sinzi impamvu nabaye very emotional today maybe nuko tutatu umuyobozi haleluya nuko maybe tutatu umuyobozi muri noteri ariko turagushimira Imana kuko ubona hagati muri twe kuri munsi turanezerewe cyane haleluya dushima Imana Imana cyane yakurenze umwaka wose kandi igihe cyose tukubona kuko ubona uyu munsi hagati muri twe buri munsi twateranaga tukabona ahantu ukunda gucira tukabona uyu muhari ariko tukakwibuka tugashima Imana none uyu munsi wabaye hagati muri twe haleluya ntidushobora kufata nk'ibisanzwe umuntu ashobora kugenda ukwezi kumwe ukumva ni ibisanzwe ariko amezi abiri atatu ane atanu tutabona mu Mana atari ariko iminsi turashima Imana ubwo icyo nari nkuvugira ijambo rero imigisha yose Imana irimo iravuga no kumubona hagati umuntu yazanye n'umuryango we wose sindi ubugemo arashaka itubwire neza ni uko yibaza ijambo ry'Imana ni uko yakorewe Imana haleluya ni uko yahagaze hano akenshi si no guhagara aha gusa ubuzima bwe turabuzi yubashye Imana yabaye kurinda iby'Imana this is the fruits of obeying God haleluya rero nta izindi magambo ndagira ngo mubakire Imana atari n'umuryango wakuherekeje baze gushima Imana baze bavuga imirimo y'Imana bakoze baze bahamiriza Imana haleluya twarabibonye Imana ibikora ariko birakwiriye ko tubivuga tubivugishe umunwa wacu tuvuge ibyo Imana yakoze haleluya haleluya birakwiriye ko ingo zose twagiye ducamo tuvuga ngo Imana atari rero rwari tuzazicamo zose tuvuga ngo Imana yatishije ku Mana atari haleluya haleluya ibintu byari kuba byarashoboka ariko twabonereza Imana Imana yagaze ku ijambo ryayo yari gukomeza none uyu munsi turimo turabonesha amaso yacu Imana Imana ikiza haleluya nk'uko ikiza Jehova Rafa haleluya ubu nta kandi kuzongera gukora ngo agire ubwoba tujye twibaza Imana ikije Imana atari ikukize nawe haleluya waba ufite n'akandi karwara kagutesheje ubwoba ubu uvuge Imana yaba Imana atari Imana twabonye ikiza ku Mana atari iyo Mana kandi yagukiza haleluya turabakiriye muze mukareba
Ndi kumwe na brother wanje, karibu kwa mukana, ndi kumwe
Bari kwa Shema n'ubundi uyu
Rafael ni musaza wa Inese Inese wakoze gutunganya umukizi Imana iguhe umugisha reka nk'umugabo amanze amugire umuryango. Haleluya, haleluya, haleluya. Mu by'ukuri ndanezerewe cyane. Nitwa Shema Fidel, uyu ni umufasha wanjye. Ni ukuri turanezerewe cyane. Ndakeka tugira mu cyumweru cya kabiri tugeze n'ahangaha, ariko by'umwihariko ndashima Imana ko turi imbere y'iteraniro, itorero ryiza cyane nabakunze cyane, uburyo muramya munezerewe, ariko muramya ukubona bimuturuka ku mutima. Ni ukuri nageze ahangaha numva ndanezerewe cyane, kandi pe mwumve ko twishimiye kubana namwe no kubana namwe mu itorero ryiza nk'iri ngiri. Kwa pasiteri uburyo yatwakiriye, ni ukuri uyu mujyi wose rwose nakwitembereza wajyaavukiye. Ndanezerewe cyane uburyo yatwitayeho buri kimwe cyose, ni ukuri Imana iguhe umugisha, kandi kubwo ubwitange ugira ku bakozi b'Imana cyangwa ku bantu, Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane, kandi bivuze ko tuzajya duhora duterana. Imana ibahumugisha. Turabakunda, turabishimiye, muzigiye kandi nimuze dufatanye. Niba mwumvishije neza uko mubabona ahangaha bose, bari kuri final destination. Amen. Tubikomere Imana ibahumugisha. Itorero rero rimutse. Reka niba mwemeranyije nanjye muzamure ibiganza muvuge ngo turabakunda, mubakire mu rukundo rw'Imana. Imana ibahumugisha. Amen. Uwiteka, nakwinginze ndagusabye ngo uyu mwanya weho wenyine uyobora ayo materaniro, shiye bugufi ngusaba ngo umenye igikoresho cyawe gusamana, shiye bugufi ngusaba ngo uvugane n'umutima w'abana bawe, nanjye kandi nige mu byo utwigisha uyu munsi. Mwuka Wera mufasha, ngwino uduhugure, ngwino utwigishe, ngwino utubwire, ngwino uyobore aya materaniro yagira utaha uko yaje. Mu izina rya Yesu usabye nizeye, amen. Mukomere Yesu amashimwe. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi ndashaka kugira ngo tubanze twumve Imana ifite umugambi mwiza cyane ku buzima bwacu, kandi ikintu cyose uzajya ukora ujya kugikora wamanje kugira umwanya wo kubaza Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndabizi ko abantu benshi biratworohera kwereka Imana imigambi yacu, ibyo twarangije, ibyo twanonosoye, ibyo twamaze gukoraho konkurije nibyo tunayihe. Abenshi abakristu benshi iyo tugiye gukora ibintu abihaye gusenga twereka Imana gusa porodifini
Amen. Kuko kubwira Imana no kubaza Imana biratandukanye. Yo kubwira Imana niyo kumvuze ngo ngiye kukubwira, nakubwira ukumva cyangwa ukarorera kagenda. Ariko niba nje kugusaba ikintu ngo ngwino umbere umuyobozi, ubwo hariho kuvuga no gutegereza nazo igisubizo cyawe byafata igihe kugira ngo ushobora kumusubiza aka kanya nk'uko wamusubiza cyangwa nk'uko wamusubiza nyuma y'icyumweru, noneho unazagendera mu mugambi wawe. Twe ntidukwiriye kubwira Imana, ahubwo dukwiriye kubaza Imana. Kuko iyo wabajije Imana, Imana irakuyobora. Abantu benshi bitwa ngo ni abakristo ni bakeya bayoborwa n'Imana. Kuko kuyoborwa n'Imana bisaba gufata umwanya w'amasengesho. Mose yayobowe n'Imana, ariko byamusabaga kujya ku musozi akamara iminsi 40 n'amajoro 40 ashaka ijambo rimwe cyangwa ashaka aho azajisha Abisirayeli. Amen. Ijambo reka twongere mu gitabo cya Marko, ndasoma 40 Marko ibice 6 umurongo wa 35, ndaza gusoma kugeza kuri 38. Mark chapter, okay. Nuko mu munsi ukuze abigishwa be baramwegera bati, dore aha ntihagira abantu none ku munsi wakuze, basezere bajye mu ngo no mu birorero by'impande zose bihahireyo ibyo kurya. Arabasubiza ati, mube ari mwe mubagaburira. Baramubaza bati, tugende tugure imitsima y'idinariyo 200 tuyibahe barye? Nawe arabasubiza ati, mufate imitsima ingahe, mufite imitsima ingahe, mujye kureba. Babimenye baramusubiza bati, ni 5 n'efi ebyiri. 39 abategeka ko bicara mu bwatsi butoshe bigabanyijemo inteko. Amen. That's enough. Thank you. Ariko ahangaha ndashaka kugira ngo ngaruke kuri uriya murongo wa 35 ni wo nshiha akaruhuko gusa. Watangiye kuvuga ngo umunsi ukuze, vuga ngo umunsi ukuze. Ese iryo jambo risobanura iki? Ese munsi gukura ibyo ari byo? Amen. Aba bantu bavugwa bari ahantu ku musozi. Y'abagabo batabaze abagore n'abana, kandi murabizi abantu ubundi baba benshi kuruta ubwo ni ibihumbi bigera kuri 20. Fashe ndyubwanye gutabara batanu, ubwo yarabagabo nkanjye obere ubwo ni abantu 5000 niba bamaze nyine n'umuryango wanjye ubwo ni abantu 25 bari hehe ngo intumwa ziriwe zigisha, dore ubuzima bwa Yesu hamwe n'intumwa ze. Aba bagabo bari baramukurikiye, bari barasize ibyabo, birirwaga ku musozi, bararaga ku musozi basenga, maze bakirirwa mu mujyi bakurikira Yesu bagenda bavuga ubutumwa. Bararaga ku musozi basenga, bugacya mu gitondo bagakurikira Yesu baca hose aho bakijije bagenda bavuga. Weho birirwa he urarahe? N'icyumweru twiyemeje turagikererwa, n'umunsi umwe waratunaniye, n'amasaha abiri twihaye mu cyumweru twarayananiwe. Ariko ba ubuzima bwabo bose bari inyuma ya Yesu ntibivovota. Noneho umva ngo uko bamaze kwigisha abantu baranyurwa, noneho ngo Yesu agiye gutaha abantu bagiye babirukaho badashaka ko babasiga, bari banyuzwe. Wari wasoma ijambo ry'Imana ukaryoherwa ukumva ntushaka gutwikubika Bibiliya, cyangwa wewe gufungura Bibiliya wasoma mbese ni ugasinzira?
ariko wareba filme warangiza sere eshatu wakurikira umuziki y'isi wayumva amakuru Israeli, Iran, Iraq, byose urabizi ariko ubutumwa bwiza ntabwo tuzi iki gihe buri munsi dufite abakristo bamaze imyaka 20-30 mu nsengero batazi Yesu wabaza bagasabira bakayagwa ariko bakubwira ibyabaye muri iyo nzira bakabikubwira byose bakubwira amakuru ya Israeli intambara hapana yaho Yesu yavukiye ni ikibazo maze aba bagabo ngo barabakurikira ngo bagera ku musozi baguma kumva Yesu baramwumva bararyoherwa baramwumva ubundi kugira ngo ugere ku rwego ryo kuryoherwa n'ijambo ry'Imana ni uko umanza guha Imana umwanya amen ujye umuntu utaramuha umwanya wo kuganira ntabwo umenya ibiganiro byawe byoroshye abantu benshi ntabwo tujya guha Imana umwanya wasomye Bibiliya niba mu Imana ntabwo njye namaze kwa Dr. Sisteme nonsi bibiliya ujya yigira na audio bibiliya yose ugashyiramo audio bibiliya yose maze ukayikora ibitabo ukayumva ukayisinzirira niyo wabona indoto z'abantu usinziriye mu ijambo ry'Imana ugakanguka mu gitondo ijambo ry'Imana maze ngo abarozi barabatera mukarota n'ab'abadayimoni nibyo tuba twarayemo maze aba bantu ngo bicaye ku musozi umunsi urakura umva icyo ndi kuvuga ngo gukura ku musinzi kumukiranutsi umunsi ubyukura kumupagana umunsi ugakura burya hari igihe tujya tuyinjoyinga ugasanga uri mu bihe byiza ibihe by'umunezero la sante va bien famiye byose biragenda neza umufuka sava ufite akazi ariko hari igihe umunsi ugukura kandi ukamukura na wenyine ugasanga ibintu byose biraguhindukanye cyangwa se umuntu utume niyo mashini turi kuvuga cyangwa se mama natangira nawe yagendaga neza ariko umunsi umwe gusa akajya kumva agiye mu bitaro ibyo bijya bishikira buri muntu umunsi ugakura ibintu bigakomera amen kuri Daniyeli byaramuhindukiye umunsi urakura yisanga he ari umuyobozi uvuga akijyana yisanga mu mwobo umunsi ujya ukura amen nubwo mumeze neza ariko vuga ngo umunsi ujya ukura nubwo kompesa zihagaze neza ariko umunsi ujya ukura kandi iyo umunsi wakuze amafaranga nta gaciro aba agifite imbere yawe iyo umunsi wakuze abantu bakuvaho iyo umunsi wakuze umubiri uhinduka ubusa uyu wiratana iyo umunsi wakuze umunsi ujya ukura umunsi ushobora gukora mu buryo bwinshi cyane umunsi ujya ukura kandi ndavuze ngo nta masengesho waseka ashobora kubuza umunsi gukura umunsi ujya ukura aba bagabo rero nabo bari bicaye ku musozi basenga umunsi urakura kandi nta ntama bari bajyanye bari bahuye inzara abana batangira kurira abirushu birakomera ese umunsi nukura uzagusanga he amen nabo nabo umunsi wakuze bari ku musozi bari kumwe na Yesu wabasanze bari kumva byo kuburya ufite uwiteka nk'umutabazi wawe hari ijambo muri Luka ibice cumi na bitanu bavuga ngo ariyo uwiteka bameze nk'igiti giteye ku musozi ngo iyo izuba rije ibindi biti byose biruma ariko iyo bihura n'amapfa sezo yahindutse ibindi biti byose bikagira ariko icyo gisigara ni ibanga kuko giteye ku musozi uri hafi ishoye imizi mu mugezi amen umunsi ujya ukura warakuze hari igihe wakuze urakura mu isi yose kovide tukajya twirirwa kuri televiziyo turi kubona abantu noneho turatera si twabibonye n'amaso yacu umunsi ujya ukura ariko Yesu aravuga aba bantu iyo umunsi ukuze uri kumwe na Yesu iyo umunsi ukuze ugusanga uri ku musozi w'Imana hari uwita kujya reka dusome kwanza muri Zaburi
Psalms 37 verse 7 to 8. Zaburi, mirongo itatu na karibu mwongo, wakaribu mwongo za kuwa muna wanyango. Turazi uiteka, tegereza, wihanganye, nuagari kwe umutima, nuwana ingiza, murugendo, numunu usohoza inama. 27, 14. Tegereza uiteka, komera umutima wa, komera umutima wawe, uhumure, uje utegereza uiteka. Pesa shimekana. Utegereza uiteka, ni isomo mbabari ya kujumfu. Habari ni maturi mbiengo, habiri. Amen. Amen. Amen.
ugahura nacyo kandi mu kirango kandi mu buse kandi mu ntacyo ushobora gukora mu bihingwa. Abangaba rero Yesu ngo yabwira intumwa ngo nimugende mubaranje. Petero aravuga ngo dufite ibiceri tujye kugura se amafi yeye ibiceri dufite guhoya ngo mufite angahe? Yesu aramubwira ngo nimuzane ibyo mufite mwebwe, ntabwo byari bihagije. Ariko ushobora guhura na situasiyo aho ubona igisubizo cyawe na muganga atagifite cyangwa se umwana w'umuhamara n'umubyeyi w'ukunda ye adashobora kugikemura kuko kirarenze, kirakabije, kiri ku rundi rwego. Amen. N'ugukunda ntabwo yagikemura. Mutabazi wawe ni akabimana gusa. Ndavuga igihe cy'amakuba y'umukiranutsi, ndavuga igihe cy'ibyago by'umukiranutsi, ndavuga igihe cy'umunsi gukura umuntu ku Mana. Ese ugenze ute? Kuko aho ngaho niho abantu bava ku Mana. Aho niho abantu iyo uyageze ahantu aravuma avuma ibere byamwongeje, avuma ibibero byamufasha abone ariko ikintu cyamugaruye gusa yatsinze izina ry'Imana. Yari imushakiye, yari imeze nabi. Ab'isi na bo noneho bamwongeramo umunyu waha barapatikana za turibisemaka. Amen. Hari umugabo muri The Meekens, ndasoza igikinisho cyanjye no kuguhamya, yari muri The Meek, nari muri Nairobi za kuvuga ubutumwa muri Tanzania ahantu bita Moshi. Hari umupastoro twahuriye yitwaga Pastor Mazinge, ndabyibuka yari avuye Zanzibar. Uwo mupastoro yari yashenye n'abatwa twari dufite igiterane aho muri uwo mujyi bita Moshi. Uwo mupasiteri yari umubishopu Imana ikoresha cyane, burya n'impano zibaho kandi ziratandukanye. Amen. Abantu baratandukanye, Imana ikoresha abantu mu buryo butandukanye. Hari aho yahaye gukiza indwara, hari aho yabaye kuvuga ubutumwa, hari aho yabahaye impano z'Imana ni nyinshi, kandi dukwiye kuzemera no kuzishyigikirana no gukundana kuko zose ziri hamwe mu kuzuzana. Uwo rero nawe yari afite iyo mpano nziza ku buryo abantu bose bari bamuziho izo mbaraga ko yarambitse ibiganza ku murwayi arakira. Amen. Maze yari afite itorero rikomeye cyane. Umunsi umwe ahura n'ikigeragezo, mu Giswahili baravuga ngo bala. Mu mukarye hatuye hakuzwa umudamu umwe w'umuyisilamukazi, asa yirukanka naho uwo mudamu yari afite umwana urwaye kanseri yo mu maraso iteka ryose aho arira. Abo umwana w'imyaka 13 ariko ari uruzingo yaranze gukura, arakaye yaranze gupfa, yarwaye umwana bamujyanye ngo winde bavuze biranga, bajyana hanze biranga biranga, iwabo bari bafite amafaranga ariko byarenganye. Isengesho. Umukecuru umubyeyi aza kumenya inkuru aravuga ati no, nyamara uriya mubishopu nabibonye abantu baturanye bakajya mubwira ko uriya muntu asengera abantu ntakabona kuri televiziyo. Umugore umugabo we nijoro atashye, umugore yegera umugabo we aravuga ngo uzi ikindi, ko uriya mubishopu ari gusengera abantu bagakira, twajyanye n'umwana tukareba ko hari icyo Imana yakora. Umugabo aramureba aravuga ngo wa mugore we amahirwe ufite no kumanje kubi yujya kwibeshya ukajyanira umwana wawe. Umugore ngo n'ubundi nanjye nakubeshaga nagiraga ngo numve kuvuga. Bukeye mu gitondo umugabo ajya ku kazi, umugore bukeye ntiyabyihanganiye, we icyo yashakaga ni we wagiye kuruse, yari azi umwana uko ameze, aravuga ati icyo binsaba cyose n'ubundi ntabupfa nabi nko kubona uko ubona byagenze. Afata umwana ariruka, ariruka agiye agera kwa bishopu aramubwira ngo bishopu mbabarira nkumbaza amagambo menshi, narakubonye wasenze gusengera abantu bagakira ugira ngo nabwira kuba kuzumba mutarava ku kazi, niko rero wakumva ibigenze. Pasiteri arareba bakoye bankumbaza byinshi kora kwa kundi, dore hari umwana wasengera akajya muha amareferansi. Pasiteri aravuga ngo noneho uyu nguyu nakundi, abwira umugore we ngo usigaye aha ngaha usigarane n'uyu mwana, aterura rwa ruhinja asiga uwo mugore aho ngaho ajya hehe?
bajya mu cyumba cy'amasengesho. Pasiteri yari yatumye azi ko Imana ikoresha abana mu momentere ngiye gusoza. Bajya mu cyumba cy'amasengesho, maze pasiteri arasenga, aho kugira ngo umwana akire, umwana ari umarapfa. Pasiteri avuga ngo biri iki? Avuga ngo uyu mwana arimo amadayimoni menshi, ku buryo ngo n'ubundi ndabizi amadayimoni ntabwo zina gusa. Arahijwe amasengesho, aratangira avuga mu mutima, arasenga wapi? Ariko umugore nawe, k'umugabo wanjye none uyu munsi yasakuje. Umugore ari kumanga, umugabo yaza gufungura. Umugabo amaze kubona umwuka umuhezemo nawe yaravuga ati wapi? Noneho umuntu nawe umwana muri salo akajya abwira umugabo umugore wa pasiteri, munaniye ko umugabo wawe afite amavuta. Uzi ukuntu kaba karira kadahora, niba kageze kakaba gasinziye no gukira karagira nawe kapfuye. Pasiteri abonye binaniranye ikintu yakoze yaravuze ati wapi? Ngiye gufata umusaza ku bandi bapasitori. Arasohoka ariko asiga akinze urugi. Akigera hanze ariko umugore we akamubona uburyo yacananyikiwe, yaravuga ati ibintu ntibisanzwe. Aramukurikira, wavuga ngo sigara ngaho ngaho. Aragenda, pasiteri ageze mu nzira aravuga ati oya, basi abapasiteri ntibansekamo umukozi w'Imana, ahubwo atangira kwishinja ibyaha. Hari igihe wari wakora amasengesho ugakora iminsi itatu ugasobanura ntakikuyemo, ugakiranuka ukabona ibyago biragusatira. Amen. Ugasanga ntacyo wakoze, ugasanga ibyo wabaga gukora wabikoze, ariko biranze. Maze ikintu yakoze, ajya mu gashamba arapfukama, arasenga, ararira, yabyihana n'iby'iwabo, akamutse agarukana kwizera kwakubikwa hejuru. Araza mu isengesho rye mu cyamba, maze kagasubirayo kariya nk'uko kaje. Akifungura yaza akajya nyomba wacu, asanga ntaje. Yinjiye mu cyumba asanga niko yamusize. Umugore wa pasiteri aramukurikira. Mukapasiteri agikubita umwami indundu z'amaso, akarurumba umwana w'abandi we, umwana nyina w'umwana uri muri salo. Ntabwo yategereje ko n'amaprotokole y'umukuru w'abandi, umwana wanjye ayiruka ajya gukubita ijisho, aba umwana yapfuye ajya hanze. Hari ikintu, hari ibyo uhura na situwasiyo ikagukomerana.
ariko imana igategereza ko uzaguhura n'ikintu kintu kigukomeje ngo ariko kwihangana maze yaje ako imana ruvuga ngo aho imbaraga zawe zarangiriye niho imbaraga z'imana zitangiriye amen ubundi iyo uri guhura n'ibintu ukabifata nomo biguma nomo nini ariko hari ikikora kuri wowe ukumva nanone ukagera ku musozi iyo ugeze ku mwijima iyo ugeze ku musozo abantu bafata destination uyambere abatazi imana ariyahura iya kabiri abazi imana nibwaje imbere y'imana mu mana simbuva mushaka nanyu benshi amen ubwo umuntu wamaze gutaka njyewe byakomeye yagiye ngira amasengesho y'igitaraganya nyirukira ku musozi y'umunota wa nyuma ubwo hahandi numva no gutwara imodoka ntabishoboye gutwara imodoka ngashaka marika ngasaba imana gusa ngo ngere mu gusengera amahoro amen kandi aya masengesho niyo yakoze ibikomeye hari umwana twigeze gusengera arwaye sida muri iyo rusengero arakira amen hari umudamu muri iyo rusengero nigeze guhura nawe yarabuze urubyaro ku musozi ufite amasengesho ndetse ndagenda ujye kumanuka avuye ku musozi ndavuga ngo imana iguhaye umwana ahetse umwana amasengesho yo kurambirwa hari ibintu ugomba kurambirwa ukavuga ngo ndo pasiteri aravuga ngo mumbare mu nkota yarahagaye agafataho kontorore bari bakubwira ngo cyane ariko arahindukira avuga ngo mumbare mu nkota niba ushaka nibye gukora ikintu ngiye gusenga na imana nitagira icyo ikora nkimbundi zihaga ushake mu ntera amabuye kuko yabonaga yuko n'imana nikumva irabimurenganyije arapfa ngo azajye kwibaza kuki yayirengaje kandi imana ntiyirengaje amen sitwari n'intego ntigihemuka kandi ntikoze isoni amen pasiteri yarakaye aravuga ati mu nguwo mwana afata umwana ntabwo amasengesho nk'ayo yo kwizera urimo ndani ntabwo usaba ate nabi kuvuga amagambo menshi nta n'ibindi bintu gusa uyavuze ijambo rimwe aravuga ngo mana yahamuriza rege izina ryawe utyo wakimara ku buryo ngo umwana atangira kwiyandambura mu biganza bye ngo umwana arasimbuka abantu bose babireba yesu ashima cyane hari ikibazo imana igiye kakikamanza kikakurukiraho ko abantu bakumva imungu kugira ngo bawumve abumvishije uwo mungu bazajye gukomera ku mana hari ikintu kijya kiza kikabora maze abapagani bakakwishimana kugira ngo umunsi w'imana imana ikabikorera kugira ngo ubone n'uwo mutima w'uriya mupagani mbese abo bantu batekaga bakaragaga amafiriti badafite gahunda yo kujya mu rusengero imana yagiye kuzahura hehera imana rero ubuzima bw'umukiranutsi imana igukoresha nka materiyeri didatike amen umubabaro wawe gukiranuka n'umubabaro wa yosefu imana yagukoresheje mu cyubahiro abanyegiputa bamenya ko ari imana vuga ngo amen umubabaro wa mose ari ku gasozi wenyine yatawe imana yagukoresheje mu cyubahiro uzi iki gitabo cya nyuma cyo muri bibiliya cyavuye mu mubabaro wanjye ugiye gusoma bibiliya igitabo cya bibiliya ryahishuwe cyandikiwe hehe mu kirwa mu mubabaro wanjye wa yohana baramutaye maze imana uyu munsi wa none ibyiringiro byacu ushaka kumenya ishusho y'ijuru ntihishurirwa kandi noneho yari wenyine ayandika ku kibabi maze agatera mu mugezi maze amazi akajyana hari abantu niho bandikiye igitabo cy'ubukire cy'ibyahishuwe byose ashimwe cyane uyu munsi wa none ndashaka kubwira ikintu kimwe birashoboka ngiye kubwira abantu babiri natangira kuvuga ngo umunsi mubi umunsi uriya niba unezerewe uyu munsi wa none bene data sinzi ibikunejereje birashoboka ko uhagaze neza ariko umunsi ujya wira kuko hari n'abari bakomeye n'abari banezerewe cyane umunsi wahindukanye icyo gusabye byihutirwa shaka porotegisiyo hakiri kare shaka icyara ku musozi w'imana nk'abo bagabo ibihumbi bitanu aho bya umunsi wabahindukiye bari imbere y'umwami yesu maze akabaranga kuko hari aho uzagera ibyo wiriye byose bigahinduka ubusa
ibyiringiro by'ukuri n'Imana. Niba udafite Yesu mu byiringiro byawe, uracyakata, uzarira, uzaseba, uzamwara, uzarimbuka. Ariko niba ufite Yesu, umunsi w'amakuba Yesu azahagarara nawe. Yewurira kandi ukiranuka kandi ukunda Imana. Yewe umwana, nyamara ntacyo wakoze, umupasiteri ntacyo yari yakoze. Ariko icyo atashye ugomba gusobanukirwa, yari umugambi w'Imana. Igihe cy'Imana kirageze. Irinde Imana. Iyo wakoze ibyo ugomba gukora, ugasanga nta ruhare ufite. Na Yesu ibihe byaragukomeranye yaretse Imana. Aravuga ngo Data, wabaye byashoboka ukabineza, ariko niwe nk'uko ubishaka. Yobu, umubabaro uraza, ariko ageze ku izina ry'Uwiteka aguma kwiringira Imana kugeza ku munota wa nyuma. Sinzi uko umubabaro wawe ungana, sinzi agahinda kawe aho kari, sinzi amaganya yawe aho ari, ariko ngenda kubaza, ese wicaye ku wuhe musozi? Yesu ashimwe cyane. Ese wicaye muri iyi ngiyi? Uko byaba bimeze kose, Abayisiraheli bageze imbere y'inyanja bagagifite ibyiringiro, ariko bose barabahinduka, ndetse na Mose agera aho yisanga wenyine, rero pasiteri Makuba atake n'Abanyegiputa, ahubwo nabo bari kumwe baramumenasa, ariko asigarana egisiti imwe gusa, ihumura amaso. Yesu ashimwe cyane. Ngiye kugusaba kuhumura amaso, ngiye gusaba kurakazwa n'ibyo bicamo, ngiye gusaba kwiringira Imana, ngiye gusaba guhungira mu Mana. Reka duhaguruke tubwire Imana. Niba urahangaha ukaba ukeneye imbaraga z'amasengesho, ukaba utarakira Umwami Yesu nk'Umwami n'Umukiza, umugire ibyiringiro byawe. Niba urahangaha ukaba warakiriye Umwami Yesu nk'Umwami n'ibyiringiro byawe, ariko ukaba uri guca mu makuba, ndetse amaze kuguca intege urarushe, ni hahandi utangiye kuvuga noneho wumva yuko yombi yahuye n'ibintu biramurataka, ariko Imana isize kantu kamwe gusa ibwira Satani ngo ubugingo bwe ntubukoreho. Nawe urashoboka kuba umubabaro umaze kukurenga, hasigaye ubugingo gusa. Kuvuga waravuze, kurira waranize, amashuka yabaye mushware, agahinda karakuzuye, isoni zawe ntugire icyo ubwira. Ariko Uwiteka Imana, tugiye kugura amaso, ngiye kugusaba gucanga wereke Imana. Mu gihe abarembyi baraturirimbira akanyimbo kamwe kavuga ngo bibwire Yesu amen, bibwire Yesu amen, twese hamwe bibwire Yesu amen. Alleluia, amen, bibwire Yesu, amen, bibwire Yesu, amen, bibwire Yesu, amen, alleluia, amen.
kumenya neza kandi ishobora byose mushimiye kuko wabanye natwe kuri uyu mugoroba mushimiye kubw'imbaraga zawe mushimiye kuko wari ufite umugambi ku buzima bw'abana bawe mushimiye kuko ubugingo urokoye mushimiye kuko umugisha uhaye abana bawe ijambo riravuga ngo ntihakagire umuntu wese uzagera imbere yawe ntazataha uko yaje imitima yawe irakubwira byinshi data inzara n'inyota bafite urayizi icyo bemeye kwicara kuri uyu musozi wawe data batangira urugendo rwo kukwiringira no kukwizera ubarinde ibyabarangazaga kugira ngo ube uwa mbere mu buzima bwawe kuri wa munsi w'amakuru ntibazarimbuka ntihakagire kuba uzarimbuka muri aba ngaba ubabare ibyaha n'ibicumuro byabo byose mana amaraso yawe akwezi kandi imbaraga za mwuka wera zishoboze buri muntu mu buzima bwa buri munsi urugendo rwo gukiranuka ni mu izina rya Yesu sabyo nizeye amen ukomereye isaha